Jeanne Paul Bigirimana umukinnyi wa Manchester muri rusange waramutse gutu buzima meze gute kugeza ku munsi wa kane ugiye gukinwa. Nakoze uyu munsi ndumva meze neza sibyo ikibazo cy'urutoki nagize rwakomeretse cyane nta kindi kibazo gikomeye mfite ejo naraguye gusangi nkomeza kurwana n'ibihengera amahirwe ngera hano ibihe bitaraba binini cyane. Uri mu baguye imuhanga byagenze gute kugira ngo habe impanuka mwabyitwayemo gute no kugira ngo ugaruke uyu munsi ukine? Impanuka nagize ejo ni umwe mu bakinnyi hari umukinnyi wa breakinze muri peloto none mugenge kumukwepa umukinnyi wa Bardine Enoke araza anturuka inyuma abari umpitana nuko byagenze. Abaganga bakubwiye iki cyangwa se bakwitayeho gute? Abaganga naraje muganga wa Bedi wa Team Rwanda niwe wamfashije amfasha gupfuka urutoki rwanjye ankorera nimugoroba coach wanjye ankorera massage ndumva nta kindi kibazo mfite. Nepo bisa nk'aho mu minsi yo kwerekeza mu majyepfo uri umwe mu bakinnyi bagaragaje guhatana no kuza imbere ariko gusoza ntibirangiye wenda mu b'imbere cyane nk'uko wenda abantu bari babyiteze. Ibanga ryari rihe n'iki kitanagenze na neza? Ibanga nuko nabyutse mfite intego yo kuza gushaka amanota y'ahazamuka naragerageje ariko biranga birangira mbaye wa kabiri ku manota azamuka. Impamvu rero ntarangije mu myanya y'imbere nuko urabona niriwe mbere cyane kuko niturukanye ku kamonyi bamfatira mu ruhango nari nananiwe cyane gusa nari nkifite n'imbaraga. Ikibazo naje kugira nanone haje kuba iyindi crash mu ruhango habaye crash nsigaraho ngaho rero mu gihe bakiri gutunganya amagare n'icyo kibazo nageze n'ubundi nari nkimeze neza nari mfite gahunda yo kuza kugera ku murongo mu gikundi. Uyu munsi noneho rero mwerekeza ikarongi intego ni iyihe n'ubundi wenda uratubwira nawe noneho niyo ufite mu isiganwa muri rusange? Intego mfite uyu munsi ni ukuza kongera gushaka amanota azamuka nubwo nagize ikibazo cy'urutoki rwagahinduye hano ku mashifti ariko ndaza kwihangana. Intego yanjye ni ukuza gutsindira andi manota azamuka. Musigaye muri abakinnyi batatu muri Manchester b'abanyarwanda by'umwihariko ni ekipe umuntu avuga ngo ibayeho gute mubayeho mute nanone muri iri siganwa muri gukorana gute? Turi gukorana turi batatu kuko mugenzi wacu Shema afite experience yakinnye turi di Rwanda 2020 niba ntibeshye. Natwe twari tuvuye muri Tour Sharjah muri Dubai tumeze neza experience iracyari kabisa nta cyizere dufite icyizere cyuzuye.